Muri ino video tugiye kureba hamwe ukuntu wakikora amafoto meza kandi ukoresheje telefone yawe mu buryo bworoshye. Ese urashaka gukora amafoto meza akeye, meza nk'ayo wabona muri Canva cyangwa mu Juru, kwa kundi ubona amafoto yeditinze cyangwa bayakoreye icyo bita photoshoot, kwa kundi mujya muri shoot? Ibi ntabwo bigisaba ngo ujye muri shoot, ngiye kwereka uko wakikorera amafoto meza kandi ukoresheje ChatGPT cyangwa icyo bita AI. Nta gihe kinini bifata kandi ChatGPT irabigufashamo mu buryo bworoshye cyane. N'iyi foto yaba isa nabi, irayigukorera neza 100% nk'iyi ugiye kubona kuri screen yawe. Injira muri ChatGPT bitewe n'icyo ushaka. Kwa kundi ujya muri shoot, ntabwo bigisaba kujya muri shoot. Ngiye kwerekera hamwe uko wakora amafoto meza kandi ukoresheje telefone yawe, utitaye ukuntu ifoto kose yaba isa. Mbere na mbere, niba bitakugoye, kanda subscribe kandi musaba kure ino video kugeza irangiye step by step. Tugiye gukoresha iyo bita ChatGPT idukorera amafoto yacu neza 100%. Iyi niyo bita ChatGPT. Aho wayikura, ushobora kujya kuri Play Store, ukadownloadinga ChatGPT muri search, then ukayinstalla muri telefone yawe. Bo uzaza uyifungure gutya. Numara kuyifungura, uzahita uyungukira ahantu hameze gutya. Icyo uzakora nta kindi, uzaza kuri kano kantu aka kari hano nkweretse hano ku ruhande, then uhafungure gutya. Uza hano kuri photos, then hano hantu hazahita kujyana mu mafoto ufite kuri telefone yawe. Uretse gatoya nakwereke, musaba kureba ino video yose kugeza irangiye kandi hagira akantu na kamwe kagucika. Kandi niba wishimiye zino video yacu, please ujye utwandikira muri comment ubwira ati ibyo mukora ni ukuri. Mbo urabona hano dufite amafoto menshi agiye atandukanye. Urabona ano mafoto, okay, reka turebe isa nabi. Bo urugero, reka dukoresha nk'iyi foto iri hano hande, add gutya, nurangiza tuyitegereze kugira ngo ijye muri ya ChatGPT yacu, maze turebe ibiraza gukurikira. Guys, musaba kureba video yose kugeza irangiye, mwibutsa ko iyi ari M Studio channel igenda kugezaho ibintu byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga, technology ndetse n'umuziki. Bo so, bo urabona ko, sorry, ya foto yacu izahita iza muri ChatGPT hano nk'uko uri kuyireba hano gutya. Noneho icyo tugiye gukora, ubu hano icyo umara kuyishyiramo, uzayibwira ikintu cyose wifuza ukuntu ya foto yawe iraza kuba imeze. Njye ngiye kuyibwira inkorere ino foto ariko ndi muri Amerika, cyangwa impindure background, nyambike n'imyenda myiza, ndi wenda background ibe mfite imodoka nziza, ni urugero. Uzabwira ati waba uzi Ikinyarwanda cyangwa uzi Icyongereza, no problem, nkorera iyi foto nambaye imyenda myiza y'abasitari, mpagaze imbere y'imodoka nziza, ngiye kwinjiramo, ndi gufungura umuryango, Isura yayo ntuyihindure, igume ari realistic. Kuvuga ngo realistic ni ikintu kiba nyacyo, realistic. Nurangiza icyo uzakora, uzakanda kuri kano kantu. Guys, musokora video yose kugeza irangiye kandi ntagire ikintu na kamwe kagucika, kuko niyo mpamvu mba nabigisha ino foto ino mwanya, nkafata umwanya wanjye uhagije kugira ngo ubashe kumenya. Uzakanda kuri kano kantu ubona hano gutya, urangiza utegereze mu gihe cy'amasegonda makeya maze badukorere ya foto yacu. Urabona ko batangiye kuyikora, reka dutegereze mu gihe cy'amasegonda make maze turebe ukuntu bagiye kudukora ya video yacu. Guys, nkushimira wowe ugejeje kuri uno munota, mwese kuri Yidi Amin ugenda kukiza ibintu byinshi bigiye bitandukanye. bijyanye n'ikoranabuhanga. Niba wishimiye video yacu, please ntukagende udakanze subscribe, like ndetse na comment, ndetse niba ntacyo bigutwaye usharing ino video kugira ngo igere ku bantu benshi, nabo babashe gufashwa n'utu tuntu ngenda mbagezaho tw'ikoranabuhanga, kuko iki gihe tugezemo ni igihe cy'ikoranabuhanga cyane cyane, 100%. Katugeze gato amasegonda make badukorere ya video yacu. Guys, reka noneho turebe cya gihe twategereze mu gihe gito cyane bitewe na connection uri gukoresha. Urabona ko iya foto yacu bayidukoreye kandi imeze neza, twinjira mu modoka nako ndi gufungura imodoka. Ndagushimiye wowe urebye ino video kugeza irangiye. Niba utarakanda subscribe, please banza making yuko wakanze subscribe, then utandukane no kongera kujya ujya gukoresha amafoto ahandi. Urabona ko nambaye neza nk'umu gentleman. Noneho icyo uzakora numara kwidownloadinga, uzakora uzaza ukanda hano, uzayikanda ukanda handitse save urushya, maze ukuvuga ngo izahita ijya kuri telefone yawe. Ndagushimiye wowe, bitewe n'uko uyishaka niko uzayibwira kugira ngo ikore ifoto, bitewe wowe n'uko uyishaka 100%. Ndagushimiye, tuzongere tubone ubutaha. Yari Yidi Amen, bye bye.